Yewe anjye utwana duhiye tumwe tukiri duto. Mperutse kumva ngo kwa Nakerete watashyeyo kera gikecuru cyaho ngo wagiye. Ugize ngo iki? Inde ko wikanze ntago ari we se niba Serge atari wowe. Asa na nubwo wigeze wumva bavuga nyine nganga ku ngo gashaje niko karyoshye imboga. Jesus. Muke ko abantu nka bariya baba bafite za rubagimpande, imivuduko y'amaraso, indwara z'umutima, wowe na sida ahubwo. Uko byatangiye. Things they white. What? This man, you want to please others and displease others. Ampaye kani bita byawe sha. Birashase. Habaye iki ko mbona uri kwayura nk'imikasi y'abatayeri? Shamba naraye inkera z'iminsi ndimo nitegurega izamimana. Sha nawe utangiye gukabya inkera witegurega izami. Wavuze kuko icyaraje cyangwa nkuzanire reka nkuzanire agatebe. Oya iyi ntebe y'iki? Subizi ko twe tuba turi abasaza man. Dupfa kwicara man. Uze muracyagira imigongo. Kuko umugongo ngenda komeye. Zaba urakomeye muwe. Urakomeye ntugaseka. Arya cya gicecuru cy'abandi kiba kimeze ute? Igicecuru se njye njya mvugana n'ibicecuru. Ukorana n'iki? Yewe anjye utwana duhiye tumwe tukiri duto. Mperutse kumva ngo kwa Nakerete watashyeyo kera gicecuru cyaho ngo wagiye. Ugize ngo iki? Inde ko wikanze ntago ari we se niba Serge atari wowe. Rega nubwo nabandi Serge ariko rega mani nubwo nabo nkora ibintu si ngombwa ngo ubinyibutse aho ngaho utangiye gusesereza. Sesereza gute? None se amakuru ari kuvugwa ntago ariyo. Usigaye ujya gupfubura. Mani gusa nyine asa na nubwo wigeze wumva bavuga nyine nganga ku ngo gashaje niko karyoshye imboga. Uzagwa muri ayo ngayo. Uzi icyo wikururira? Ese nikururira iki? Uriya mukecuru ngiye buriye si ureba nyine. Ngiye uriya mwana nabonye ngiye kuzagwa nyine muri karitsiye urumva nishwe n'inzara ndangije mpita mbona nyine reba ka gasozi hamwe rwuririya ku Kanyange hari hose nahe urumva noneho ngiye bahita bangira inama baravuga ati uriya mukecuru nugenda ukamwinjirira urumva kari agasozi kose uzagasigana. Ubu ngubu si ureba ndi hafi kugabana nyine urumva nge nahise nanamwongoza nyine kurabona uriya mba murusha ubwenge ndamwongoza namubwira ati rero nge tujya kwita dusezerana ivangamutungo. Umva rero iturize nkwibwirire. Noneho nitumara gusezerana ivangamutungo urumva kari agasozi ubona kahita kaba kanjye. Ahubwo si ureba ahubwo wowe si ubu genda ushaka akazi mu cyaro ndaba nkuguriye ko njyewe ubu nararangije kumugera uriya mukecuru. Ako se wajya ukareba abana mu ngano. Abana tungana. Abana mu ngano. Nta mafaranga bafite kandi rega ese wowe nta nubwo ujya wumva ubundi umunyarwanda yaciye umugani aba yawitegereje akungu gashaje niko karyoshye imboga. Yereka ubwe noneho. Uzi ikintu afite? Iki se usibye wenda kuba ashaje wenda akaba asigaranye n'amenyo makeya hari ikindi kintu asigaranye amenyo make. Ufite amenyo angahe? Njyewe 32. Ufite 32. We afite amenyo angahe? Buriya ureba asigaranye amenyo bura wenda nka 18. 18? Nka 18. Ubwo basha no kurya ibishyimbo. Rega buriya sureba nyine kubera nyine rega ndagira ngo apfe vuba apfe nyine ngiye miti. Uteze kuzamubyara cyangwa yaracuze? Abyara. Akareka niyo atabyara rega ibyo kubyara ntago ngiye bindeba. Rero nkwibwire. Uzi ikintu umugabo we yazize? Ntago mbese gusa narumvishe ngo yarapfuye. Yarapfuye. Yapfuye angana ute? Ntago nibuka ukuntu yanganaga gusa ariko uko biri kose ashobora kuba yarakuze. Yarakuze. Uzi ukuntu yapfuye angana? Umutwe we wonyine ni wowe yari afite. Umubiri se wari waragiye? Umubiri wari warumye, akaguru ari nk'akanyamanza urumva? Akaguru k'akanyamanza urakazi. Nizere ko kazi. Nse akaguru kabaye nk'akanyamanza kubera iki? Baga impande zaraguhitanye. Zimitana bwahe? Wibuke ko abantu nka bariya baba bafite za rubagimpande, imivuduko y'amaraso, indwara z'umutima, wowe na sida ahubwo. Sida? Ndacyagukomereza. Uzi icyo umugabo we yazize? Yazize iki se kandi? Kuba yarumye kuri akagira umutwe kuri urumva igihimba kikabura amaguru akabura. Ni ikigugu cy'inganda. Yesu! Inganda niba uyizi inganda. Sida y'inganda. Urabyivugiye neza rwose. Ya. Urubyiruko twaragowe.